Yagize aba bafura bantu Bari mu mutaramenya 111,000. Harimo Oriox ebyiri muba mutarabimenya. Harimo Oriox ya mbere ifite M, niba ari M na 500, hari n'indi ifite 120,000 gutyo mwaho. Ni 110 na. Iyo ngiyo rero niyo Moriox ya kabiri yagiyemo Munezero na Debora, turashiduka ahubwo na Dani yagiyemo. Kandi ari byo Man, do serious, wallahi njye mbihagazeho, turashiduka na Dani yagiyemo. Ahubwo niko Ngaho ahura. Ahubwo ndi kubona Cyangwa se indi mipangu nkeka ko baba bafite, wenda bakuyemo Umunezero hariya, bashaka kongera guhita bagarura Dani mwira Moriox ya mbere. Njye niko ndi kubitekereza. So guys, murakaza neza kuri YouTube channel yanyu Love Official, kuzina mu ngwanyu Iradukunda Jiva. Turi kubona amakimbirane ari hagati y'abajene babiri, bo bita Shema ndetse n'uwo bita Kayitare, bari gupfa itsinda rya Muriox Kids. Byatangiye uwo bita Kayitare avuga nyine, tukavuga ati Kayitare sha avuga avuye aho ngaho, dore ubonye abana batangiye gukora bageze kure, uje kubabangamira. Turabivuga, abantu nyine turabyumva, bamwe turabipinga, abandi turabyemeza. Gusa icyaje kuba gitangaza abantu rero ni iki ngiki: uyu Shema yasigaranye muri Kids, tunayita muri Kids 1. Kayitare we yashaka ko amuha muri Kids, akavuga ati muri Kids ni njyewe wayishinze, ririya zina ni njyewe waryise, mpereza abana banjye. Turamupinga, tubona Kayitare afunze muri Kids yiwe, nawe ayita muri Kids, ariko nyine ntiyakundwa cyane, ntibyajya hit bya danger. Kayitare amaze kubona ko bitari gukundwa cyane, arangije agenda azana nawe abaterankunga, dore ko muri Kids One icyo yarushaga iyi ngiyi, bari bafite abaterankunga, abana bajya muri Armenia bakora ibiki byose, ba Dani bakirimo. Ubwo nyine Dani nawe yahise avamo muri icyo gihe Kayitare na Shebe bari bari guterana amagambo. Dani yahise agenda, asigaramo uyu mwana urenze bita Munezero, n'uyu nguyu bita Debora, ndetse n'uriya bita Magnifique. Muri ni nk'aba aribo bana bangahe bari barimo barenze? Hari harimo Dani Dola, Magnifique, uyu nguyu Munezero, ndetse na Debora. Abo nibo bana bane bari muri Morex Kids barenze cyane. So Morex Kids rero yaje kubitakaza aba bana bose, ntabwo ndi butinde cyane. Abana bose imaze kubatakaza, ubu ngubu hari hasigayemo uwo bita Munezero na Magnifique. Debora ubwo nawe yaragiye, Munezero nawe tubonye agiye, hasigayemo ubu ngubu nde? Uwo bita Debora wenyine. Gusa ikintu nshaka gushyiraho umuti ni iki ngiki, cyangwa se nshaka gushyiraho umucyo ni iki ngiki. So abantu bari kuvuga ati ngo uyu Shema niwe uri kwirukana bano bana. Oya, bari kubabeshya cyane. Shema nta mwana n'umwe yirukanye. Nawe uri kumva nyine, ntabwo wafata abantu bakiga ngo birukane. Oya, abana bari kwijyana. Nimba ari uko iyi Morex Kids none iyo ya kabiri nayo iri guperforminga neza, dore ko babonye umuterankunga kandi basezeranyije uyu Munezero ko naramukaje bazamugira umwami. Muri kubireba nyine muri video bari kubagaragara, bamugize umwami, niwe mwana ubundi ukuriye iri tsinda, barabimusezeranyije kandi yamaze kuhagera. Urabona ko bamukoresha cyane kandi n'ubwo amafaranga, mu gihe Shema nyine awirana ibintu by'ubushiti nawe akabaha udufaranga, ariko nyine iyi Morex Kids ya Kayitare yo yabemereye akantu gatubutse byatanje kurusha ibyo Shema yabahaga. So ubwo rero icyo nshaka kuvuga nanone aha ngaha ni ukuntu iyi Morex Kids 1 n'ubundi yamaze kubaka izina. Ibyo bari abana bari gukora nyine, abana bo barabimva nyine n'abana nkuko turi kubivuga, abana bajyaho nyine hari ibintu niho bajya. Bari kubona iyi Morex Kids y'uyu nguyu Kayitare ifite abantu, ifite abaterankunga, ni nayo iyi nguyi igiye kugerwaho, niyo bari kujyamo ubu ngubu nyine, bari kwirukanka bayijyamo, dore ko abangaba ngo bo Sleeper Zone, niyo nguyu bita ngo ni Sleeper Zone y'umujene bita wiganye Dani Dola bita Irene, nimba ari Irene, yes, ubwo ni Irene aho ngaho. Yego, bari kuvuga ngo nyine ngo Morex ngo yahindutse, ngo iriya ya kabiri niyo Morex Kids yacu. Oya, njyewe iyi Morex Kids ya mbere iracyari iya mbere. Nk'ubu ngubu iyi video yasohoye kuri Instagram, iyi ni video yasohoye yagize hafi like 30,000, igira amamiliyoni ya views menshi cyane. Aha ngaha murabona ko nyine harimo comment yanjye ya mbere y'imiriro myinshi cyane. Usibye comment yanjye y'Umunyarwanda, nta wundi Munyarwanda aha ngaha urimo. Dore turamanuka gutya nawe wirebere, dore hano ni Abanyarumeniya n'ibiki n'ibiki, dore ko bano bana bahise bagira indi show mu gihe uyu nguyu bita Munezero ayivuyemo, bahise babona urundi ruzinduko bazajyamo. Ngamurebe, ni Ibyongereza gusa n'Ibinyarumeniya, sinzi igihugu bagiye kujyamo. Ngo kazi ndaje bakine kano kavido mwumve igihugu bagiye kugeramo. Guys, I have good news for you. Come and listen. Hello, my ex-kids and my children from Africa. I have a good news for you. We bought the plane tickets for you to come to Kyrgyzstan. Bano bana urabona ko rero baracyafite urukundo kabisa. Kandi ikindi, Morex Kids iri gushaka abana, twigaragaze, mugende mujye kwaka stage muri Morex Kids, barayibaha. Ubwo bamwe bari kugenda baranagara abanyempano bonyine dufite ba Dani, ba Debora, buriya uriya mwana ngo ni Munezero yawe, n'abandi bana bafite impano. Mugendere mugaragaze impano zanyu muri Moriyox Kids ya mbere, barabakira. Ariko ibyo kuvuga ati ngo Moriyox yasenyutse, kare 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 kare, barahari cyane. So niba muhungu wanyu dukunda Jiva rero, nimba video gushimishije, kora subscribe, ubundi dukomeze tuganire cyangwa se dukomeze duhure na Moriyox Kids yacu. Ciao ciao.